Bwakiye nabi, nsigaye numva nkaryama imbavu zikababara kubera papa atangurira amatora. Mana yanjye, kankarabe mu maso n'ubundi. Ariko wari wavumba umwugurura amatora sha, reba nuriya musambo ukuntu uba wawubujije. Ese papa, nigeze mbimubaza njyewe? Niko sha, urwanara uretse no kwambara, banza ujye kwa uriya musambo wabujije, jya vuba se. Ninde se? Cyangwa ni imbeba zawe nyayo, papa? Kanyaricwa. Ese imbeba za hano zisigaye zikora amahano zikanyaraho, papa? Ni ukuri kw'Imana, ntabwo umugabo nkanjye wanyara ku buriri. Ibi bikabutura byo ntiwabinyariye. Kigire vuba, jya kwanika iyo misambi kiba cyabyutse kinyaraho cyo kanyarira. Kira vuba se kandi, rwanara, kira vuba sha. Ako papa, nawe utundenganya. Kira vuba ku mwanyoko, misambi kiba cyabojeje gusa. Reba ukuntu uba wawuhinduye. Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu ko urimo satani sha. Ntabwo ari gusa. Umugabo nkanjye wanyara ku buriri? Imbeba zirara nawe. Mu bya nijoro ndibeshya, ntabwo njyewe nanyara ku buriri. Jya kwanika vuba se, ubundi ndaza no kukumena. Urwana gusa rw'urucucu ce ruba rubyuka rwo kanyara ico runyarira ku kirago, ruraza kujya rurara hasi cyangwa se ngenda usasira amakoma cyangwa ibisusa aba aribyo ruryamaho. Kandwihorere, ariko turaza kubonana. Jya kwanika ibyo wanika sha. Mada. Karame, mugabo wanjye. Wabyutse ukubura meze bite? Ubundi Waramutse uteze. Erega ubundi wagira ngo ntabwo tuba twayiraranye kubera no Rega nawe uba waje wahaze dawa. Ahako se, gabanya ibyidaho ahubwo se. Wagira ngo ntabwo urugo ukirwibuka. Rwa ruhugu rwawe nturabyukara. Ntabwo arabyuka, kuko undekera umwana aryame rwose. Wamuraje ijoro, wowe ujye umureka aryame umwana wawe. Erega buriya ni wowe urigira imbwa. Oya. Urwana ngana kuriya uzi Imbwa ibintu se? usigaye ukora. Oya, nawe aba yakoze imirimo wagakoze, nawe aba yayikoze. Ahubwo kanze nze nkwereke, kanze dubyutse sha. Wandekera umwana akiryamira koko, wa mugabo. Akaryamira. Koko wandekera umwana akaryama iki gitutu? Aho si umugabo we, nzabigenza ute? Nawe bitabirambiwe. Tuza wowe. Wowe wandekera umwana akaryama, Turisha. ugize kuzajya urara amajoro, aze ukajya kumbyukiriza umwana. Wandekera umwana. Vayo hano sha. Waba ureka mbasi nkamanza nkanambara. Bose mwabana. Umugabo we ni katike. Rwose tuzi umuntu nga ubundi Ubundi uboneka umwana wanjye azajya wirwa mu Ariko nzoga. turabona Nurangiza tutajya umwana wanjye gusirimuka, ubundi aze yirwa akora Ndaza ku kujya ishuri, mubyukiza yirwa ku akora nkoni cyangwa uyu munsi ntabwo wabajije cya kirago sha. Reka mbwire. Papa, wapi? Ase ubu papa wazagira reka nkaryama neza. Nawe banjye kunyara ku buriri urambona. Ariko se Rurakibaza ruba rupfukamye, Ako njye papa kukizanira wazanguriye turebe. matora n'ubundi kariyo nishakira ikirago. Matora se, matora amafaranga. N'ikirago. Nawe n'imbeba ziri Nawe hano mu ujya nzu ntabwo imbeba ubizi. si imbeba n'uburiri no imbeba. N'ikirago rwarakibajije, none ngo urashaka amatora iyo rwahita ruyitobora. Pfukama hasi njye kukizanira turebe sha, ndahita nkwica. Madamu, reba, reba, reba. Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu ko urimo satani sha. Ntabwo ari gusa. Ibiki byagenze Reka ute? manze nyine, sibyo, hari ukuntu nijoro ndyama nko mu masaa 9 za nijoro, Kugira ubwe. nkarota turi gukina gisilamu. Ubundi nkarota nagiye ku gihuru nyine, ndi kunyara nkanyara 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 nyine, ngasanga ni kunyara. Zana hano. Zana hano. Zana hano. Jya kwanika vuba, jya kwanika ibyo wanika. Zana vuba.